Ikibanza ni iki ngiki? Uyu ni umuhanda wacyo. Uyu ni umuhanda umanuka, uruhande rw'ikibanza urabubona. Hari bya bindi byo kuvuga ngo nta mihanda gifite. Ikaze ngo ushyiremo n'umuhanda utambika wacyo. Uyu ni umuhanda urabubona. Ari nawe wowe komeza. Urabona umuhanda. Ikibanza aricyo kiki. Urakibona ko kiri ku muhanda noneho neza. Umuhanda umanuka utambika. Ari no gukomeza safe ku baturage.